Honorable Mugesera Antoine ndabashuhuje turi hano I Kigali aho tugiye kujyana ikiganiro kijyanye n'igitabo muherutse gusohora igitabo gifite n'ibice bizakurikiraho bigera kuri 5. Iki gitabo kikaba kivuga amateka y'u Rwanda guhera mu 1896 kugera mu 1959. Ariko aha ndahamya ko nubwo tuvuga imyaka dushobora kuza gusanga wenda harimo n'ibindi bijyanye n'imyaka turimwo, ibyo turaza kubigaruka mu kiganiro. Ikindi kintu navuga nuko muri mu Banyarwanda bakunze kwandika ibitabo by'amateka. Tukaba twishimiye kujyana ikiganiro n'umuntu nkamwe ufite inararibonye mu myandikire no mu mateka. Twishimira yuko tuza kugira byinshi twunguka muri iki kiganiro. Muri make rero Antoine Mugesera mwahoze muri senateri hano mu gihugu cy'u Rwanda, mwayoboye Ibuka mu Rwanda, association ya Ibuka, umuryango urengera abacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi. Muri mwagize uruhare mu mashyirahamwe atandukanye. Mufite kandi ubunararibonye mu bushakashatsi bujyanye no kurengera cyangwa se kurwanya discrimination na violence ikorerwa yakorewe abanyarwanda muri rusange. Mu gihe mu bintu byose mwanditse bigaragaramo cyane murwanya ibyabaye muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Uyu munsi rero mukaba muri bamwe mu bantu bashobora gutanga ubuhamya, témoignage, inyigisho zifatika. Nkaba nishimiye rero kuba turi kumwe uyu munsi. Wakoze kumpa ikaze, nishimiye kubona nawe, nishimiye kukuramutsa. Tumaze iminsi tutabonana. Icyo gitabo rero ni igitabo nanditse kivuga uko u Rwanda rwasenyutse, amateka y'uko u Rwanda rwagiye rusenyuka buhoro buhoro kugeza kuri Jenoside. Nibwo rero koko ntabwo gihagarara gusa muri 59 nk'uko inyito yacu ishaka kubyerekana. Kigera kivuga ahubwo ukuntu Jenoside yagezweho, uko byagiye bitangira biko. Ndabaza rero kavuga byekeye uko abanyarwanda bari igihugu kimwe, ari abanyarwanda bose biyumva ko ari abanyarwanda, ntawe uvuga ngo n'umunyamahanga. Abanyarwanda bose bisanga abanyarwanda bafite imana imwe, bafite umuco umwe, bafite byose babihujije. Nabyitaga univers mental yabo, uko mu mutwe wabo umvaga bose ari bamwe. Havuga ibyo ngibyo, hanyuma havuga ukuntu ubukonje bwaje bukazana birisi y'amacakubiri. Mukafata bamwe bakabagira bakavuga ko babuye hamwe, Abatutsi ngo babuye ahandi, Abatwa ngo babuye ahandi, Abahutu ngo babuye kwabo, ndetse bakavuga ko bafite ubwenge butangana, bakavuga ko bafite ibimenyetso bitangana, ndetse bazana ibintu bimeze nk'ibibaranga nk'amashusho. Abyitaga cliché na stereotype. Bagiye badutandukanyiriza bavuga bati abamwe mumeze mutya. Hanyuma za kuvuga ukuntu abanyarwanda ubwabo babyemeye ibyo bintu, barabyemeye babishyira mu mutwe wabo. Ni nko kwemera gatikisimu, babigishije barabigisha, barabyemera barifata, nabo bakajya bavuga ati mwaguye abandi babuye hari abandi babuye hari. Za kuvuga ukuntu habayeho ironda bwoko ryakozwe n'Ababiligi mu bintu byekeye ubuyobozi, ukuntu banyaze abantu bose. Ubuyobozi bwa kera bwari buyobowe n'abantu bose, Abatwa, Abahutu n'Abatutsi bose bari bafite abantu bayobora. Bose ntibayoboraga ariko bose bari bafite abayobora. Nza kuvuga ukuntu muri 1930 habayeho reform mu buyobozi, muri administration. Noneho banyaga abantu bose b'Abahutu n'Abatwa n'Abatutsi benshi, ariko abo abasigaye bake basigara Abatutsi. Babatandukanyije abanyarwanda bati wowe naho wakwiguti, ubwo uri umuhutu ntushobora gutegeka, ubwo uri umutwa ntushobora gutegeka. No kuvuga babahoye ko batabishobora, kuko ari abari barize kimwe n'abandi n'Abatutsi, ariko kuko uri umuhutu gusa turakubujije ntuzayobora. Birakura birakunda biramenyerwa, ndetse bifatwa nka hari no hawise ari ibintu bisanzwe. Nza kuvuga ukuntu bazanye indangamuntu ya aho ugiye hose ukaba wiyerekana, byanditse amoko ngo Ubuhutu bagwise ubwoko, Ubututsi bagwise ubwoko, Ubutwa bagwise ubwoko. Twari dufite iryo jambo ryasanzwe, ariko ntiryavugaga ubwoko nkuko abakoloni babivuze. Abakoloni babyise ubwoko nka rasi,
hanyuma biza no guhinduka igihe cya kabiri niho byahindutse ubwoko bwitwa ethnie mu kinyarwanda twari dufite amoko ariko ni amoko asanzwe mu kinyarwanda hari ageze kuri 20 abanyinya abasinga abaziga ageze amoko ageze kuri 20 iryo jambo rero ethnie abakono bagiye barisubiramo bagiye bari kugisha icyo ritavuga biraza gufata nabyo biremerwa ngo turetini abandi bavuga ngo muri rasi igihe cyo abakono twitwaga za rasi zitandukanye batubatutsi bafite rasi yabo abahutu bafite rasi yabo abatwa bafite rasi yabo ntimwagiye rimwe ntimwaguye hamwe ntimuteye kimwe abanyarwanda barabyemera iyo rasisme y'abakoloni niyo amaparti politique nka Parmehutu na Prosoma niyo zafashe iyo rasisme zigira noneho rasisme ya nyuma y'ubwigenge no mu bwigenge no mashaka y'abacya mu mashaka yabo bashayicaka rirengira witwaga Hutu bagatinyuka bakavuga ati Parmehutu niyo bitinyutse kavuga ati urwanda rwa Gahutu nta wundi bakabitinyuka bakabivuga abandi mu banyamahanga muzasubira wanyu ni naho witwa rero Mugesa wumvisa yavuze discours ikomeye ejo bundi ko byari byaremewe ngo tuzasubira iwabo muri Ethiopia banyuze muri Nyabarongo ibyo nibyo nagiye nzamuka banza kuvuga iyo mite uwo mugari ko ngo tuse abanyamahanga byaguye nza kuzamuka ababyanditseho bose abagiye bandika ibyo byose ndabazamuka mvuga ukuntu n'umubare wabo uko bavuga ngo batutsi rimwe kwijana hanyuma akaba 2% hanyuma akaba batutsi 5% hanyuma akaza kuba 10 n'abangahe kwijana rero ubundi bari bamaze kumanuka amaze kugera ku 9%. Nagiye rero nshaka ba hotel bose arabavuze ko abatutsi umuzika wabo ngo baririmba nk'abarabu nabizamuye byose byo bagiye bavuga bishanga naza n'imigani naza cliché naza stereotype bagiye bavuga ko abatutsi n'abahutu n'abatwa byose nabyanditse nshaka kubyerekana ibyago twagize uko amashyaka ya politiki yafashe iryo ndabwoko ry'abirigi irigira ryari amashyaka agira ryayo nayo amashyaka agenderaho amashyaka cyane cyane Parmehutu na Prosoma baratwika barica bica umuntu bica abantu kubera ibyo bintu bya irondabwoko babigendeho birakomeye ari nani ibyo ngibyo nagiye mvuga nza kuvuga ko ageze ko hano amashuri yigeze no kuba bakajya amashuri y'abana b'abatutsi bakajya amashuri y'abana b'abahutu ntibige bimwe ntibige hamwe hari amashuri yabaye yavuyeho nza kuvuga ukuntu habaye ikintu kimeze nka apartheid nacyo nakivuga ndakirangiza ndakomeza nibyo rero ntuza kuvuga ukuntu ibyo byayishyano ukuntu yamwishi demeye kwica abantu nza kuvuga n'imibare nza kuvuga ko abantu bagiye nyine bica abandi bica abatutsi cyane cyane ko abatutsi barenganye nabyo ndabivuga byose nkagenda nekana uko byagiye bizamuka iyo process iyo nzira ukuntu byagiye bifatwa ukuntu abantu bagiye babyemera hanyuma bakabishyira mu bikorwa ni ibyo ngibyo bitabo kivuga. Mugesera uyu munsi rumwe mu banyarwanda bashobora kutubwira amateka ya kera kuko amwe mwayabanyemo abatoya bakeneye kumenya ibintu bimwe na bimwe nko mu byo mumaze kudusobanurira kuri iki gitabo mwise Rwanda 1896 jusqu'à 1959 donc u Rwanda rwo muri 1896 kugera mu 1959 hari bisobanuye ibintu byinshi mu biciyemo muri make ariko nkatwe bakiri bato nk'abazumva iki kiganiro bakiri bato uyu munsi ni gute mwakora comparaison cyangwa se mwakwerekana uko amashyaka ya kera yabayeho naho yagejeje u Rwanda kugeza 1959 na nyuma yaho gato uyu munsi hakaba hari andi mashyaka ayoboye igihugu mukaba nayo muzi uko agenda akora muri no mu ishyaka rya RPF FPR Inkotanyi muri umwe mu barigize mu bakadre bazi uko ryavutse naho rigeze mukaba mufitanye ubumwe n'andi mashyaka arimo hano mu gihugu hari yagize inzego z'ubuyobozi ibyo bintu iyo twumva amateka ya kera y'inzangano y'ibibazo byabayeho mu mashyaka kugira ubwo abantu banahunze igihugu uyu munsi noneho babandi bahunze igihugu bakaba baragarutse aho kugira ngo nabo batuma abandi bahunga ahubwo bakunga ubumwe hari
ibi bintu nkamwe mufite inararibonye muri aya mateka muri ibi bintu mwabidusobanurira mute muri iki kiganiro? Uvuze ku kibazo cy'amashyaka n'ubutegetsi no kugabana ubutegetsi no gusangira ubutegetsi. Hano mu Rwanda amashyaka ataramuka u Rwanda rwabayeho babaho na kera. Ni kimwe mu kintu cyatumye u Rwanda ruramba, ingoma ya cyami iramba. Abayoboraga iyo ngoma ntabwo bari bafite imbunda, bari bafite imiheto nk'abandi, ariko bamaze imyaka n'imyaka bayobora. Ibanga ryabo mu guhuza abantu ni ideologie inclusive. Umuntu wese akiyumva muri ubwo butegetsi, akiyumva muri ibyo bitekerezo, akiyumva muri iyo mikorere, akiyumva inclusivité. Niryo ryari ibanga ry'ubwami, nicyo cyatumye ubwami buramba. Ntabwo ari ingufu kuko ni imiheto, n'abandi bari bafite imiheto, ariko bwarambiye mu myaka magana n'amagana. Hanyuma hari amashyaka nayakubwiye, aya Parmehutu cyane cyane. Hano hari amashyaka tugiye kuvuga mbere ya jenoside, habaye amashyaka akomeye abiri. Habaye ishyaka rya Parmehutu. Parmehutu niyo yakuyeho n'ubwami. Ikibi Parmehutu yakuye si uko yakuyeho ubwami, yikuyeho ubwami ariko ntizane irondabwoko. Ubutegetsi bwayo aho kugira ngo ikomeze wa muco wa inclusivité, yo yazanye exclusivité. Byewe Parmehutu ndareba Gahutu, ndabugira Gahutu, nta wundi vugira. Yashobora gukuraho ubwami ntizane irondabwoko rya Parmehutu. Igakuraho ubwami tuzo bwa mbere, ubwami bubaho, ubwami bushobora kubaho igihe cyose, ariko bakubaka ikintu cyitwa revolution, kuvuga kubohora abanyarwanda bose barenganye. Byoroshye ko yakoze, yashatse kubohora aho kugira ngo yehora abantu, yabashyire mu ironda traburingi ry'irondabwoko. Nicyo kosa ryayo, irategeka itegekana iyo ideologie, ibyo bitekerezo by'irondabwoko. Emeranide Habyarimana nayo yayisimbuye, nayo nuko yabigenjeje, nayo yagendeye kuri wa muco w'irondabwoko, aho kugira ngo nanone bifate abanyarwanda bavuga ngo n'ubwo bw'abanyarwanda, ahubwo yashizeho indekaniza, ikomeza indangamuntu, ikomeza guheza abantu, ibuza abantu uburenganzira bwabo, bamwe hari no mu mahanga, yabikomeza byose. Nyuma ya jenoside haje amashyaka nanone menshi yarongera aravuka. Hari ibintu dusangiye, amashyaka yose dusangiye ubunyarwanda. Hari ibintu bikuru u Rwanda tugomba gushyigikira twese. Ishyaka burimo ryose ni nk'uko waba uri umugatulika, undi akaba umuporoso, undi akaba umayisilamu, ariko twese dusangiye u Rwanda. Dusangiye u Rwanda, washaka ubuki ushaka kindi, ariko dusangiye u Rwanda. Hari n'ibyangombwa by'ibanze tugomba guhuriraho, ni ugusangira u Rwanda no mu buyobozi bwabwo, no kubuyobora. Ushobora kugira bimwe wowe wibandaho kuri ishyaka runaka, ushobora kugira bimwe yitaho kuri ishyaka runaka, ashobora kugira bimwe ashyira imbere, ariko hari ahantu duhurira twese nk'abanyarwanda kugira ngo tuzongera kugwa mu mutego twaguyemo wo guheza abantu bagisizibite. None tukagira ahantu twese duhurira ibibazo bikuru binini, twese tukabihurira. Ubu rero niko amashyaka nakorana amenshi, si yose ariko amenshi ahurira muri forum, bafite urubuga ahuriramo bakayimaka ku bintu. Ushaka gukorera ibyumba irindi twashyize muri concession uko abantu bagomba kujya mu butegetsi, ukavuga ngo naho mwatsinda muti hari imyanya bagomba guhana abandi nabo bakayobora, naho mwagira amadoti meze ntimuzayenza 50 kuri urwego nuru. Kuki toshaka ko abantu bose bibona muri u Rwanda bakazana n'ibitekerezo byabo bakabishyiramo? Kuki iyo demokarasi yacu imeze ityo? Nuko buri gihugu kigira demokarasi yacyo uko kiyumva, kuko kiba gifite ibibazo gishaka gukemura. Twashatse gushyiraho amashyaka menshi, tujyaho n'urubuga bahuriraho, dusangira n'ubutegetsi muri leta kugira ngo dukemure hamwe ibibazo. Dufite ibibazo byihariye, ntabwo ibibazo byacu bimeze nk'iby'Abanyamerika, ntibimeze nk'iby'ahandi. Niba dushaka kongera kunga ubumwe bwacu, igihugu tukagigira kimwe aho kugishwanyuza, tugomba kugira ukuntu aho duhurira no mu butegetsi, duhurira no muri constitution, duhurira no mu myemerere imwe y'ibintu by'ingenzi bikuru, ubumwe bw'Abanyarwanda na demokarasi nayo turayemera, tugashaka no kwiteza imbere, turabyemera ibyo bintu. Tuhuriyeho twese, ishyaka burimo ryose ugomba kwemera ubumwe bw'Abanyarwanda, ishyaka burimo ryose ugomba kwemera demokarasi y'Abanyarwanda, ishyaka burimo ryose ugomba gushaka guteza imbere Abanyarwanda. Nibyo duhuriyeho twese. Hanyuma tukajya impaka, tugahura, ishyaka rimwe rikaza ibitekerezo byaryo, irindi byaryo, tukabihurira no mu buyobozi. Nuko wowe guverineri, wowe meya hariya, wowe uyobora ibi n'ibi, wowe parlementaire, ni ukuvuga uhagarariye abaturage mu nteko, genda. Ariko utavuye mu ishyaka rimwe kugira ngo n'ibitekerezo by'abandi byumvikane tubisangire. Kuko dukeneye gusangira, guhuza abantu, inclusivité, abanyarwanda bose bakibona. Amagambo make n'ibyo dushaka kubaka biriho bigenda bikunda biragenda bikunda. N'abaguye hanze, n'abaguye muri FDLR bazaze n'Abanyarwanda, n'ababaye impunzi bazaze n'Abanyarwanda, nabo n'Abanyarwanda. N'ibyo bakoze bazabibazwa bamwe n'abandi, abandi ntibazabibazwa. Abazasaba ibibazo bazahabwa hano, hari principe yo gutanga imbabazi, bazisaba byahanwe cyangwa agahabwa imbabazi, ariko nabo n'Abanyarwanda. Icyo turacyemera, aho waba uri hose uri Umunyarwanda.
aho waba uri hose uko waba witwa kose uko waba ugize uri umunyarwanda icyo kintu kandi twizeye ko aho uri hose wanakunda demokarasi twizeye ko aho hose warwanya amajyambere nibyo dushaka byose tubihuriyeho umunyarwanda wese hari n'umunyarwanda nashaka abamwega nashaka umuzigaba nashaka umugesa nashaka abukisitu nashaka umuyisilamu ariko n'umunyarwanda tubihuriyeho byose ibyo ni bikuru kandi nta muntu tuzahaka zongera kuvuga ngo si umunyarwanda ntabwo tuzabuza ubunyarwanda bwe naho yaba akunda leta naho yaba yanga naho ajya ni umunyarwanda dusangiye umunyarwanda twese nibyo rero duharanira kugira ngo duteze imbere abanyarwanda n'ubunyarwanda uyu munsi nkurikije ibyo tumaze kuganira wabaye muri biriya bihe byombi bya mbere ya 59 n'uyu munsi kugeza muri uyu munsi turi kumwe muri 2017 2017 mwagize uruhare mu nyandiko muri politiki niki kintu mufite ku mutima mwatubwira mutarabwira n'abandi mutajya muvuga kiba ari ku mutima mwumva mwavuga uyu munsi hari ibyambabaje jenoside by'umwihariko ariko hari ibintu twagezeho byewe ku mutima wanjye nshimishwa nuko twashoboye gutsinda ikibi cyakoze nabi abantu barapfuye bashize ariko baratsinzwe ikindi kishimisha ni ukuvuga ngo si ugutsinda ikibi gusa twanateye intambwe itari yagerwaho mu Rwanda ukabona hari ahantu tugeze twijeje ukabona aha hantu ni heza ikintu numva kiri ku mutima ushaka ko cyazakomeza ni ukureba ko urubyiruko ruzasigana umurage mwiza rugakomeza kubaka ubumwe bw'abanyarwanda ako kantu bakagasigana kwakira umurage ibintu abantu bapiriye ibintu abantu bazize ibintu abantu yabaje abantu bazize jenoside abantu bazize bapfuye hirya no hino abantu bazize intambara bari abantu ari amaraso ntapfa ubusa hakagira ikintu gishya urubyiruko rukazasigana uyu murage wo gusigasira ubumwe bw'abanyarwanda ko u Rwanda ruzamye kandi rugakomeza gutera imbere icyo kintu cyo kuba ku mutima twagira amahirwe abantu bakabisigana mfite icyizere kuko maze iminsi hari n'amahirwe urubyiruko yabaye ngize amahirwe barantumira nijamo yayo urubyiruko rwa PF ngize Imana ukumva ibyabo uti ejo heza hazaza ni heza ukumva ko abana babyiyemeje si bose yenda ariko abenshi bari barukumva bafite aho bafite icyerekezo bafite bize bafite direction bafite ahantu baganisha kabwita abana tugize amahirwe bazasigana umurage turabyizeye bafite icyizere numva bishimishije no ku mutima kumbuti kandi ejo hazaba heza ukumva naho watabaruka naho ndi yatabaruka twese tuzagenda buhoro buhoro batabaruka ariko umurage wacu umurage w'abantu tuzasigana urubyiruko n'ufate baturushe rwose batera imbere mu by'amajyambere baturushe no ku bana baturushe twagize ibyago byinshi twabahigiye kibi twabaye muri circonstance ariko abana babahigiye kiza bagize amahirwe atabaho amahirwe bakakomeza ntibirari kibi nuko abanyarwanda bakwirari kibi nuko urubyiruko rwako cyangwa rwasamara rugateta twagize ibyago guha umuntu ari maso tugomba guha turi maso kuko umuhazi ntabakuru tuzi kandi aho yaguca tugomba guhora turi maso tugashyira kiza cyo bwanjye numva rwose nta kibazo mfite numva urubyiruko ruzafatiye umurage kandi hari narubonye n'amaso naraganiye narwo numva ibyo ruvuga ukumva dufite icyizere ko ejo heza hazaba heza ejo hazaza hazaba heza. Honorable Mugesera Antoine nongeye kubashimira uyu mwanya mwatuboneye tukaganira tukagira ikiganiro kw'iki gitabo muherutse gushyira hanze cyiswe Rwanda 1996 kugera mu 1959 aho ahasenyutse ubumwe bw'abanyarwanda ari byo bikubiye muri iki gitabo nk'uko mwabituganirije mwatuganije kandi ku mateka nyuma ya 59 kugeza uyu munsi ku bijyanye na politike mwabayemo ku bijyanye n'urubyiruko uko murubona n'icyifuzo n'ibyo mwumva bari ku mutima mwabitubwiye. Jewe rero Karirima wayoboye iki kiganiro nagira ngo mbashimire by'umwihariko kandi mbifurize ibihe byiza bisoza umwaka Imana y'u Rwanda ikomeze ibarinde. Urakoze muvandimwe Karirima urakoze kunyifuriza umwaka mwiza urakoze kuba witaye no kuri iki gitabo nanjye ndashaka kukufuriza umwaka mwiza wowe n'abawe uzawugire mu mugisha nize ko tuzakomeza kubana imyaka agenda yimenyereye nize ko nindi izadusanga tugakomeza guteza imbere
u Rwanda rwacu. Mwakoze rero, ndabashimiye cyane.